kumva kandi dushaka amakuru dukora impande zose kugira dukora umwanzuro bigaragara ko hariho gukabya cyane nyamara ku wa mbere yari kumurengesha ibyangombwa yigenza nyamara umunsi bashize bavuze ko ari mu rugo kandi atarembye ariko ari mu rugo urukiko ubushishozi ruzabihuze n'ikimenyetso cyatanzwe na muganga expertise médicale bavuye ko habayeho trouble physique nta nubwo ari ukwica umubiri cyane ahubwo umubiri warahungabanye ariko ndasaba urukiko rwashingira ku mvugo z'ubu expertise zanditse z'abahanga maze hakemezwa ko icyaha bakoreye Sandrine ari icyaha cyo gukunda no gukomeretsa nk'uko ari 50 bigaragara. Idosiye ni ndende ku buryo umuntu agahita ahagarara atavuze byinshi. Soza uyu mugambi wabo mu mvugo ubushinjacyaha bugaragaza bubaza bunandika ivuguruzanya bwemera neza ko Sandrine Gisele yaje mu rugo tuhasanga abavandimwe batanu uru rugo bashyitsi barimo ni babiri nyamara bageze muri uru rugo icyo gitangaje umukiriya wa Nyamuganda Gisele bageze mu rugo mu mvugo zose bumvikana ko ngo bagiye guca inkoni ni gute ariko bari umugambi wo kugambira kwica tuzi twese premeditation ugeta pense kugambirira gutegura umugambi hanyuma akaza guca inkoni bageze hariya ibyo bikana kandi uwo muganga buryo yari kugera hariya akamara igihe bavuze baganira baseka banywa inzoga akaza no gutumiza jirete iyo umugambi uza kubacuzwe neza ibikoresho byari ko byegeranijwe kandi bihagije nyamara jirete yaguzwe batangiye gukora igikorwa bavuze ibikoresho ajya kugura jirete ayituma uriya mukozi wabo Madame la Présidente ntabwo rero jirete umuyenzi gukubita umuntu inkoni ku kibuno bijyanye n'icyaha ubushinjacyaha bumukurikiranyeho ahubwo nsanga harimo igisa nka dute ku mvugo bukoresha zirimo iyicarubozo zirimo kugambira kwica bunyamaswa zirimo nyakwigendera ariko aho simatinda cyane gusa byose ni ugukabya iki cyaha bakigira kirekire ariko nta na hamwe bumvikana ko habayeho gutegura umugambi ngo ushyirwe mu bikorwa bizweho neza isobanurana rero materiel icyo byakoreshejwe nakivuze hari ukugambira gutegura ariko ubwinjiracyaha bwo gukomeretsa ubwo bwarabaye kandi Gisele ntunganira kimwe n'abagenzi be barabwemera boroheje urukiko no kuva mu bibazo bagiye bemera aho bagaragaza ko bakubise bakanakomeretsa bakanacigenda kuri rema materiel naho usanga bisobanutse neza ko icyo ari cyaje gukubita no gukomeretsa ibindi Madame la Présidente nanjye ndaza kunganira Rosine nagerwaho ibindi mwanzuro twashyikirije système bakoze n'ubundi ni Rosine ukurikiyeho uw'indangururamajwi babanza kubwira urukiko niba ibikorwa ubushinjacyaha bwasobanuye ukurega urabyemera bivure hari saa munani ubwo nayo ndi kumwe n'umuyobozi Gisele asaba ko namuherekeza kwa Rosine ni ubwa mbere nari ngiye iwabo nibwo namuherekeje tuhageze baratwakira umukozi wabo Cyiza atuzanira amafunguro turafungura muri salo hashize umwanya nibwo Sandrine Mukamana yazaga azana ibyo kunywa birangiye turakomeza turasangira kuko na Mironi nibwo yazanye ku birahure afungura icyo kunywa turasangira birangiye icyo cyo kunywa mwanywaga iki yari yazanye champagne azana na Jackson birangiye nibwo twakomeje gusangira bari bafitanye amakimbirane yabo njye Sandrine nta kibazo na kimwe twari dufitanye kuko ntidusanzwe turi inshuti
ngo nibwo batangiraga amakimbirane yabo ariko bisa nkaho bari kwiyunga ubwo birangiye ari naho havagaho kuba bamukubita cyangwa se kumwogosha byari byatewe n'uko mu by'ukuri twari twasinze niko kugambirira kumukubita kubera n'amahane menshi bari bafite n'inzoga bari banyweye njye mu by'ukuri nta ruhare nabigizemo kuko Mukamana Sandrine nta kibazo twari dufitanye ibyo andega byo gufata amavidewo nta videwo nigeze mfata kuko telefone yanjye na n'ubu ndatekereza ko kiri mu bushinjacyaha. Iyihe marike? Ni iPhone. Ku kigendanye no kuvuga mu gitambaro mu by'ukuri sinari kumuvuga ku munwa kuko nta kibazo twari dufitanye nanirinze kwegera se kumva ibyo bari barimo barapfa kuko anasohoka hanze asaba kujya kuruka naragenda mwegera ndamubaze se Sandrine ibyo bakuvugaho ni ukuri kuko bose ni inshuti njye ntabwo turi inshuti ndamubaze se ibyo bakuvugaho kuko ibyo bakurega ko wagiye ubavuga nabi nibyo arambwira ati uzine nturebere ku ruhande rumwe urebere ku mpande zombi nibwo nafataga umwenda wari wanditse kuri salo bitamwambika kuko nabonaga yambaye ubusa niko kumwambika mukuramo kariya gasengeri berekanye niko yari afite yambaye n'ikariso niko kukamukuramo mwambika ikanzu nsaba imbabazi kuba wenda ntaramutabarije ariko impamvu ntamutabarije kandi twamwemeye kandi numvaga ko bari bukemure ibibazo byabo bari bafitanye hagati yabo abasaba imbabazi yaba ari sosiyete nyarwanda kandi nawe murakoze. Murakoze Madame Presidente, murakoze ko mu ijambo ibyo twunganiyeho Rosine bikubiye mu mwanzuro nk'uko twawushyikirije urukiko. Ikindi ni uko ku birebana na karifikasiyo y'icyaha ku byo navuze kuri Mulisa Gisele bireba no kuri Umuhoza Rosine ariko kuri Umuhoza Rosine hari ingingo ikomeye dusoma dosiye ndetse tuyitegura basanze yihariye ku bandi bose. Umuhoza Rosine nta gikorwa na kimwe yigeze akora ku mubiri wa Sandrine kuko abari muri dosiye bose Umuhoza Rosine ashinjwa na Mukamana Sandrine wenyine kandi mwabonye ubushinjacyaha exposa iyi dosiye bwagiye bugaragaza uyu avuga ibi kuri uyu, uyu akavuga ibi kuri uyu, uyu akavuga ibi kuri uyu. Ubushinjacyaha bugeze kuri Rosine buvuga ibindi tuza kugarukaho ariko icy'ingenzi ni uko icyo Rosine yemera ni uko atatabarije Mukamana Sandrine kubera impamvu ebyiri asobanuye kandi zidashobora kuvuguruzwa n'uwo ari we wese muri uru rubanza. Impamvu ya mbere yavuze ko impamvu atamutabarije ari uko nawe yari muri leta y'ivre yari yasinze. Iyo umuntu yasinze yanyweye n'izo nzoga zikomeye zityo yewe ntabwo nzizi ibyo ari byo byose kwibuka ibyo yakagombye gukora tujya tubibona abantu banywa inzoga
no mu ngo zabo n'imyitwarire bagira ntibishimishije ariko bitewe n'izo nzoga. Ariko nyamara inzoga ivuyemo abo umuntu kimwe n'abandi. Ariyo mpamvu rero nyuma yo gukoreshwa amakosa nuko yari yanyweye, nyuma yo kubunga ubuzima, uyu munsi ahagaze imbere yanyu yicuza kuba ataratabarije ubu ngubu Mukamana Sandrine. Kuri Rosine rero nyakubahwa Madame Presidente, banyakubahwa bacamanza, ibirebana n'iby'ubushinjacyaha bwavuze bwo gusobanura iriya ngingo ya 21, nta gikorwa na kimwe bigeze bugaragaza bijyanye n'ibivugwa muri iriya ngingo, ahubwo iyo buza gutera intambwe bugafasha ubutabera kuko parti defenderesse irimo kubikora, bwari kurega Umuhoza Rosine bushingiye kuri iriya ngingo ya 244 y'itegeko rishyiraho ibihano muri rusange. Iyi ngingo niyo mu by'ukuri twifuza ko mu gihe urukiko ruzaba rwiherereye rureba uruhare rwa Umuhoza Rosine mu byabaye kuri iriya tariki ya 16 ruzashingire kuri iriya ngingo. Iyo ngingo muvuze ngo ni iya kangahe? Ingingo ya 244 ya Code Penal. Ariko Madame Presidente, twemerera tukagaruka ku cyo ubushinjacyaha bwise ibimenyetso ku bijyanye n'iki cyaha cy'ubwinjiracyaha bw'ubwicanyi kuri Umuhoza Rosine. Icya mbere buvuga ko Umuhoza Rosine yageze aho iki cyaha cyabereye kwa Namwenu Zaina, ariko bukanemera ko yahageze ajyanwe na Umulisa Joseph. Iki ni ikintu gikomeye Madame Presidente, kuba ubushinjacyaha bwemeye yageze kwa Namwenu Zaina ajyanwe na Umulisa Joseph, cyonyine kirakomeye. Iyo buza kugaragaza nibura ko hariho communication iri préalable yabaye hagati ya Zaina na Rosine. Iyo bugaragaza ko Rosine atagiye atumiwe na Giselle, bukagaragaza ko Rosine yagiye kwa Zaina atumiwe na Zaina, hari kuba kwibaza noneho icyo yakoze nyuma yo kumutumira. Ariko kuba nabwo bwemera ko yagejejwe kwa Zaina na Giselle, ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe we yari umwimvite simple ujyanwe na mugenzi we gusangira, nicyo cyonyine cyari kimujyanye. Kuba ataramutabarije, cyo nicyo cya kabiri ubushinjacyaha bwashingiyeho. Iki cyo tugihurizaho n'ubushinjacyaha, ari nayo mpamvu navuze ngo muri qualification infraction hazarebwa iriya ngingo. Ubushinjacyaha kuba bwari bwabonye ko atamutabarije, ni ukuvuga ngo kuba buvuga ko atamutabarije birumvikana kandi birasobanutse ko nta kindi yakoze, sino bwagombye guhagarara bukavuga ngo yari mu mugambi point. Ariko kuba butera intambwe bukavuga ngo kuba yari ahari ntiyamutabariza, politique nabwo bwemera ko icyo atakoze ari ukutamutabariza, atakoze uwo atari muri iyo complot, nubwo nayo itigeze iba. Ngo turagenda tugaruka ku cyo duhakana. Ngo kuba Rosine avuga ko abogoshe abana kubise ari abo yavuze muri iriya PV, ibi ngibi ku ruhande rumwe Rosine arafatwa. Twe twifuza ko ku ruhande rumwe Rosine yafatwa nk'umutangabuhamya wafashije urukiko mu kugaragaza uko byagenze. Rosine aseparatinga abogoshe, akavuga abakubise, akavuga igikorwa uko cyatangiye, akavuga n'uko cyarangiye.
ibi ngibi mu rwego rw'amategeko ngewe mbona yarafashije ubutabera kumva fact n'igihe urukiko ruzaba rwiherereye rureba kuri iyi qualification rudisikarifiya ruzashingire no ku ibi Rosine yavuze kuko birafasha urukiko mu kubona ukuri kw'ibyabereye hariya. Kuba rero imvugo ubushinjacyaha bwayikoresheje ko Rosine yagaragaje abakubise abogoshe, ahubwo rwakabaye butera intambwe bukavuga ngo yafashije ubutabera muri ubu buryo. Ntimukoreshe iyi mvugo buyigaragaza nk'uwafashije gukora icyaha. Nacyo twavuze mbere dutangira. Ubushinjacyaha bwavuze ko ngo Sandrine yasabye kuruka ngo bakamwangira, ariko ntibuvuguruze imvugo ya Rosine yuko ariyo bamufashije igihe yasabaga kuruka, ko ari nawe wamufashije mu kumushakira umwambaro. Ahangaha Madame Presidente, urukiko ruzabone akamaro ko kumwambika uriya mwambaro. Mu baje uretse uwitwa Clementine, mu binjiye mu urwo rugo uretse Clementine umuvandimwe wa Sandrine, abandi bose binjiye mu urwo rugo hafi ya bose bari abagabo. Ni ukuvuga iki? Iyo Rosine ataza kuba inkwakuzi ngo abone ko nubwo action yarangiye ariko d'après tout uyu muntu ntabwo yambaye, ni nkaho yari muri notion ya outrage public au bon merci, yaravuze ngo reka uyu muntu nambike. Icyo ni igikorwa yakabaye, ntabwo yakabaye gishimirwa komite, ahubwo ni igikorwa cyakabaye urukiko rushingiraho rwumva ko kuri we ari nyoroshya cyane. Kuba atararetse ngo abo bagabo bose binjiye muri urwo rugo basange yambaye ubusa, agafata initiative yo gufata ikanzu ayikuye mu nzu akamwambika, icyo ni igikorwa kimugabanyiriza uburemere bw'icyaha cyo kudatabara Sandrine. Nabwo si ibimugabanyiriza icyaha ubushinjacyaha burega uyu munsi. Ubushinjacyaha bwavuze ngo Rosine, burabyemera ibyo mvuze, ubushinjacyaha bwemera ko Rosine ariwe wambitse Sandrine ikanzu, ariko ntibugaragaze ko ari igikorwa kibi. Bwakabaye bubivuga bushaka kwerekana ko ari igikorwa kibi yakoreye Sandrine, buranga gutomora ko ari igikorwa cyiza, ariko urukiko ruzabibone ko ari igikorwa cyiza Sandrine Rosine yakoze. Ahangaha ni hamwe ikindi nari ngezeho ni icyo cyo kuvuga ngo niwe wafashe agatambaro, ubushinjacyaha bwakoresheje agatambaro, nabivuze kare imvugo nabivuzeho ntabwo nyisubiramo, ngo akamupfuka ku munwa. Madame Presidente, Sandrine ntabwo ahakana ko yambitswe uyu mwambaro na Rosine. Iki ni kimwe. Kuri iki ngiki cyo navuze ko imvugo zakivuzweho zivuguruzanya, ko imvugo navuze mvuga ku gatambaro n'igitambaro n'icyo ubushinjacyaha bwa mbere bw'exposure bwari bugamije, Rosine yari agamije kuri aka gatambaro uko bwabivuze, n'uko umushinjacyaha wa kabiri watanze amayelema agize icyaha yabivuze biratandukanye. Izo mvugo ntizashingirwaho, kandi n'icyo gitambaro cyangwa se ako gatambaro mu byafatiriwe, mu byasanzwe aho hantu ntikigeze kagaragara, bivuze ko katigeze kabaho, kandi Rosine nawe akana ko kandi nta wundi umushinja ko hari igitambaro yari afite cyangwa agatambaro yari afite yakoresheje ubushinjacyaha buvuga. Ubushinjacyaha bwavuze ngo ikindi kimenyetso ngo ni ukuba Rosine, umuhoza Rosine ngo asaba imbabazi, ariko imbabazi za nyirarureyo. Sinzi forume yo gusaba imbabazi iteganyijwe n'itegeko, ariko umucamanza niwe wapresiya imbabazi umuntu yasabye,
ko ziri sincere cyangwa se ko ziri dutable. Urukiko nirwo ruzemera imbabazi za Umuhoza Rosine cyangwa nirwo ruzazihakana. Ariko nirureba amapeve y'imvugo ze, hari aho yanazisabye mwunganiye mu bushinjacyaha ko mu bugenzacyaha ntabwo yunganiye. Ruzakonstate ko imbabazi yasabye zo kuba ataratabarije ziri sincere, uku kwemera kuri sincere, ukwemera kwe kudashidikanywaho ku ruhare rwe rwo kuba ataratabarije nubwo yagaragaje impamvu zabimuteye. Ikindi ni ukuvuga ngo yabazwa imyenda. Ubushinjacyaha ahangaha bwakabaye bwumva ko iyi myenda ya Sandrine idakwiye kubazwa Rosine. Ntabwo muri uru rubanza Rosine yamukuyemo imyenda ngo amwambike indi, baba ariyo mpamvu bamubaza iyo yindi. Ahubwo ko niyivugiye aho ipantaro ya Sandrine iherereye. Ubushinjacyaha bwagaragaje isengre cyangwa se umwenda wo hejuru Sandrine yari yambaye ko bufite. Umwenda wundi bushaka gusaba ko ugaragazwa na Rosine ni uwuhe? Bibajije niba Sandrine yaraje yambaye ikoti rikaba ryarabuze, ariko imyenda yari yambaye ni iyo, kandi ababuranyi bagaragaje. Mbere y'uko mukomeza gatoya, Rosine iriya kanzu wayivanye muri salo hehe? muri salo ahagana hehe? ku kabati, ku ntebe, ku meza? Iyo kanzu yari ahagana he muri salo? yari ku ntebe. Murakoze Madame Presidente. Ikindi ngo Murakoze Madame Presidente. Nasoza mvuga ku cyo ubushinjacyaha bwagaragaje cyane nk'ikimenyetso gikomeye muri uru rubanza, ndetse bunavuga ko na Rosine yakigizemo uruhare, ni icyo cyo gufotora. Aba baregwa bose uretse abaregwa bose bafatiwe mu cyuho. Ni nayo mpamvu iyi dosiye yaregewe muri ubu buryo bwa procedure accélérée. Niyo mpamvu Rosine ari muri abo ngabo bafatiwe mu cyuho. Yafatanwe na telefone ye, ayishyikiriza ako kanya ayishyikiriza inzego zari zigeze aho ngaho. Telefone ye ntabwo yigeze isangwamo cyangwa se ngo bigaragare ko hari icyo yigeze ikoreshwa kijyanye n'amafoto, kijyanye no gufotora. Ibi rero nabyo iyi mvugo y'ubushinjacyaha nta kindi kimenyetso kiherekeza kigaragaza ko Rosine yafotoye, kuko n'abafotoye barabyemera, n'amafoto bafotoye barayemera, n'uburyo yakoreshejwemo barabwemera. Kandi muri aba nta wundi ubivuga ukundi ushimangira imvugo y'ubushinjacyaha. Urukiko ruzakonstate ko iyi mvugo y'ubushinjacyaha idakwiye kwitabwaho kubera ko nta kindi kimenyetso gishimangira. Ibindi Madame Presidente biri mu mwanzuro bashikirije urukiko. Murakoze Madame la Presidente. Icyo mvuga kuri Umuhoza Rosine, nanivuze ko abashinjwa muri dosiye cyangwa abakurikirana n'ubushinjacyaha bose ko bangana, ntawe ushinja
Rosine kandi n'ibimenyetso byagaragaje mu gukora icyaha ntaho agaragaramo. Ntibasobanura ko yagiye guca inkoni, ntibasobanura ko yakubise, ntibasobanura ko yogoshe. Muri make nawe azi ko icyabaye ari cyiza kuko yari ahari kandi yabirebaga, ariko yagize intege nke. Ni nazo asabira imbabazi agaragaza ko ingaruka z'icyaha cyo kurebera undi ari mu kaga ntatabare zamugezeho, byabyemera imbere y'urukiko. Nihuse urasanga adakwiye gukurikiranwaho icyaha cy'ubwinjiracyaha, icyaha cy'ubwicanyi, ahubwo yakurikiranwaho icyaha cyo kurebera ntatabare nk'uko byavuzwe kigaragara mu ngingo ya 244 ya Code Penal. Ariko niko bisaba urukiko, natwe tumwunganira ariko tubisaba. Nyamara urukiko nibwo rufite umwanzuro, apreciation yanyu, gusa nimubibona ukundi turasaba ko atahanishwa n'ubundi byasabwe n'ubushinjacyaha, ahubwo mubibonye ko tutabisabye mukabibona ukundi n'ubundi yahanishwa kimwe na bagenzi be icyaha cyo gukubita no gukomeretsa, kubera ko yari kumwe nabo. Ibindi numva byakomereza rero ntacyo nabangira. Icyaha cyo gukubita no gukomeretsa hari ababaye kategori bakavuga ko kirimo kategori ebyiri. Hari ababaye kategori bakavuga bati ni ugukubita no gukomeretsa ariko urukiko rufitiye ububasha. Ese mwebwe ni ugukubita no gukomeretsa bifite ububasha n'urukiko rwisumbuye cyane? Murakoze Madame la Présidente, mu mwanzuro twari twabigaragajemo, twanatangiye dushaka kuba aricyo kintu dutangiriraho, ariko bigaragara ko twaba dutumye urukiko rutaza kwinjira mu myumvire y'iki kibazo muri rusange. Ariko nimukurikirana ibisobanuro twatanze n'ibimenyetso bihari, murasanga twagaragaje ko ari ugukubita no gukomeretsa byoroheje, tuze prescrire simple. Bityo Madame la Présidente, numva nta konflict kubisobanura, ariko ku bwanjye bikaba uko twifuza urukiko rumaze gusuzuma bibaye ngombwa ko rusanga ko ari kuze prescrire simple, tukaba dusanga byaba mu bubasha bw'urukiko rw'ibanze. Numva mugenzi wanjye yabisobanura mu nzi y'ukuri bw'ingingo. Murakoze Madame Presidente. Ikibazo ni cyiza ariko kirasubizwa n'ingingo y'121 agaka ka mbere. Ubundi urukiko nyine ruapresiye ububasha bwarwo cyangwa se ko rudafite ububasha bushingiye kuri resulta z'icyaha. Ni ukuvuga ngo umuganga dukurikije expertise medicale, muganga niwe utoriyana ko uriya Mukamana Sandrine yakubiswe byoroheje. Yanavuze ko akeneye repo ya 15 jours, mu kuruhuka iminsi 15 agasubira mu buzima bwe busanzwe. Ni ukuvuga ngo uyu munsi urubanza rurimo kuburanishwaho 15 jours yararangiye. Icya kabiri Madame Presidente, tuvuye kuri icyo cyemezo cya muganga kigaragaza ko ari kuze blessure simple bijya mu rukiko rw'ibanze, nuko iki gukubita no gukomeretsa nta bumuga kigeze gitera Mukamana Sandrine. Nta bumuga na buto bwigeze bugaragazwa na muganga, bwaba ari ubumuga bw'igihe runaka, bwaba ari ubumuga buhoraho. Circonstance aggravante muri gukubita no gukomeretsa ntazirimo, ariyo mpamvu tuvuga ko kuba ari muganga yaremeje ko yakubiswe bisanzwe kandi akeneye repo ya 15 jours, dusanga urukiko rwazashingira kuri iyo ngingo ya 121 agaka ka mbere, ko agaka ka kabiri n'aka gatatu cyangwa se ka gatatu n'aka kane havugwa amacirconstance aggravante iyo byateye urupfu, iyo byateye ubumuga, iyo byateye gutakaza ingingo. Ibyo byose nta byabaye kuri Sandrine, ibyabaye kumukubita bisanzwe. Nagira ngo Maître Musirimu
imaze kuvuga bashingiye ku ngingo y'ijana 21 ahubwo twagira ngo ibyo uvuze uhuze raporo ya muganga n'igika cya gatatu ahabanza interuro ibanza igika cya gatatu muri iyo ngingo uvuze. Iyo ngingo iravuga ngo iyo gukubita cyangwa gukomeretsa byateye indwara cyangwa kudashobora kugira icyo umuntu yikorera ku buryo budahoraho. murakoze Madame Presidente. Twebwe ntabwo tujya mu gika cya gatatu. Ndafata igika cya mbere. Twagira ngo ibyo uvuga uhuze n'iyi raporo kuko niyo ushingiraho. Mugabo yagaragaje yuko yagize ubumuga bw'igihe gito. Igihe gito kikongera kikavuga mu gika cya gatatu ko yagize ubumuga bw'igihe gito mu buryo budahoraho minsi 15. Murakoze, reka nubwo ari njye wakibajije bikanageza igisubizo. Kubera ko ari ikibazo duhuriyeho umwanyemera Madame President ntagisubira kuko muri conclusion za muganga aravuga ngo iminsi yamara adakora imirimo ye ni iminsi 15, iminsi yamara adakora. Yes. Noneho icyo mwari mubajije muravuga ngo iyo gukubita no byateye ubumuga bw'igihe gito kumara iminsi 15 udakora sicyo bivuga ko afite ubumuga bw'igihe gito, akeneye ikiruhuko cy'iminsi 15. Ntabwo bisobanuye ko yagize ubumuga, ni ukuvuga ngo nk'umuntu wakubiswe udashobora kugira icyo yikorera. Iyo gukubita cyangwa gukomeretsa byateye indwara cyangwa kudashobora kugira icyo umuntu yikorera ku buryo budahoraho. Muga twavuze. Yes. Ndibaza ko niko ndimo kubisubiza. Madame Presidente, muganga aravuga ko iminsi yamara adakora imirimo ye, uvuga iminsi yawe ni iminsi 15. Nyakwa Perezida, iyo tuhuje n'igika cya gatatu nk'uko muvuga ivuga ngo iyo gukubita cyangwa gukomeretsa byateye indwara cyangwa kudashobora kugira icyo umuntu yikorera ku buryo budahoraho, igihano kigifungo kitari munsi y'imyaka 10 ariko kitarenze imyaka 15. Aha niho interpretation turimo kuvuga ikiruhuko muganga yamuhaye ntabwo aricyo kivuga ko afite ubumuga budahora, incapacité cyangwa se mu Faransa baravuga ngo incapacité de travail non permanente. Mwabiturekera tukazabireba cyane ko n'ubundi ikibazo haratera ikibazo cya qualification, hari ikibazo cya competence. Mwabiturekera tukazasuzumana n'ibindi cyane ko hari ugukomeretsa ugatera ubumuga, hari ugukomeretsa ntutera ubumuga ariko umuntu akamara igihe ntacyo arikorera. Mureke tuzabisuzuma. Ngira ngo mwari mushoje nta bwoba bijyanye na Rosine. byongeraho kugenda gusangira Rosine. Gusa ndashatse kuvuga ko muri iyi minsi umurwayi atari kwa muganga ari mu rugo, hari ibyo yakoze harimo nko kujya kwishakira ibyangombwa ku murenge kandi asubira no kwa muganga, bigaragara ko ntarembye cyane ku kibazo. Icyo ngira ngo mwakivuze, hari na comment mwagitanzeho ko ashobora kuba atagaragara hano kuko ahisha ko bakabirije kuvuga kuko ameze. Tuzabisuzuma. Reka tujye ku wundi ukurikiyeho.